Basantu ndagarutse kurahura ubwenge. Habuse ubwo watwaye wabukoresheje iki? Ntakubeshye ntacyo ndakora ariko ngendeye ku byo wansomeye mu gitabo ubushize bijyanye no kwizigamira ndabona nariyongereye ubushake bwo gutangira. Hari ubushake rero niho hava n'ubushobozi. Burya mu gitabo ndimo gusoma ni cya kinini ndimo gusoma The Richest Man in Babylon ku page yacyo y'140 hari aho bavuga ngo where there is determination the way can be found. Bivuga ngo tugenekereje ni nko kuvuga ngo hari ubushake inzira zirica cyangwa zirikora. Bivuga rero ngo ubwo ufite ubushake noneho bishobora kuba byaba ari intambwe nziza. Ubushake se burahagije bwonyine? Ntabwo navuga ko buhagije ubushake, bisaba n'ibikorwa, ariko n'ubundi ni muri iki gitabo nasomye muri page ya 77 y'iki gitabo nyine The Richest Man in Babylon. Aravuga ngo men of action are favored by the goddess of good luck. Ugenekereje nko mu Kinyarwanda navuga ngo ibikorwa biruta amagambo. Ariko wenda tugenekereje nanone neza twavuga ngo ahari ibikorwa n'amahirwe arabisanga. Bivuga rero ngo ibyiza nuko watangira gushyira mu bikorwa. Ako rero nta kandi niyongere.